Ubuzima bwa high school ni urugamba rutsinda bake. Akenshi hari abadaha agaciro ubuzima tubayemo cyangwa twabayemo bwa high school, ugasanga akenshi mu miryango yacu twahawe akato bitewe n'ibishuko cyangwa amakosa twahuye nayo, bigatuma icyizere ababyeyi batugiriraga kiranga bitewe n'ibyo byose. Gusa hari icyo nibaza: ese nitwe bibaho gusa, cyangwa nuko ubw'ababyeyi bacu byabagaho bakaba bigiza nkana? Gusa wowe wantakarije icyizere bitewe n'ibyo wumvise, nanjye sinjye mba numva nshaka guhinduka. Ubuzima bwa high school ni urugamba rukomeye. Bite? Byiza. Nakubaza? Nta kibazo. Ku biro bya masita ni hehe? Ari imbere. Urarenga iriya buroke iri hariya, ukate ku muryango wa mbere. Okay. Ntubaze. Uri mushyashya? Bakwita nde se? Nitwa Teddy. Witwa Teddy? Cyangwa witwa Tereza Shari ryo bahinnye ngo ni Teddy? Tereza se urikuye ni Teddy. Ndetse nabonye se abanyeshuri ba hano baza bagahita bahina amazina ba Tereza ngo ni ba Teddy. Oya. Njye nitwa Teddy. Ba Burigeniya ngo ni ba Bijou. Ntabwo mbazi, njye nitwa Teddy. Ariko bisa nkaho witonda cyane tu. Ntabwo ari cyane nyine tu. Nuko aribwo bwa mbere ngeze mu kigo. Ntabwo ndamenyerana n'abanyeshuri ba hano. Yesu uri n'akana keza. Gute? Ukaza ukabaza, wamara kubaza ngo se ubwe n'iki ko ari ari mubwiye ariho. Nsanga atariho nari kugaruka. Nkongera ngakubaza. Kongera ukabaza. Okay. Nanjye nitwa Yuhi, niga mu wa gatandatu. Okay. Kiza kumenyana nawe. Wakoze cyane. Kuko wonje cyane. Ni urukundo. Ntabwo mbizi. Usanga ari kwakonje. Cyane niwe uri mwiza cyane tu. Urakoze. Wajya undikira karuvati man. Ase wajye wambara nk'abantu b'abasirimu. Nta nk'ibintu uba wambaye. We. Wabonye umubebe bazanye man. We. Uri kuvuga ni Matrice. Uriya musista uri kumwe na Nathan directeur. Uriya nanjye mfite amakuru ngo niwe ugiye kuba ni Matrice. Ako ntabwo yazi neza. Ariko ni icyuki Imana yacu. Uriya mwana se arasaza abanyeshuri. Kandi none wowe uje ejo bundi waregeza agapadiri akana katazi, none umva nawe watangiye kubona ibyana bizima. Wese wamwigerereza. Umwana afite isu, afite gwedi. Abanyeshuri ntabwo bazongera kwiga. Ntabwo bibaho shumi yanjye. Ahubwo reka nkubwire, wowe urararutse kabaye. Ejo bundi si bwo uje warigiza akana ko mu bapadiri, ngo ibintu ngo by'abakobwa ngo iki. None nyumvira. Animatrice aragusajisha. Reka nkubwire. Cyakoze nabonye ari na mutoya. Ni generasiyo kabisa wanza. Afite gwede za danje. Twaganira. Tuzashaka. Wowe waganira n'uriya musista nabonye. Nase we. Wowe wese uzatahira kumuvuga gusa. Uzakina ahandi shumi yanjye. Ntabwo bya. None se. Meze fresh se. Ase mani mpora mwitsimbye buri gihe muvuga ibiki. Mani twe tuba turi mu bintu bifite inyungu gusa. Gutyo gusa. Tujyane nzi iki kindi. Okay. Garagara neza dore njye niga hariya. Hariya hejuru. None se nagusaba akantu se? Nta kibazo. Urabona nibwo duhuye. Ndashobora kuba ari iryo geno ryacu. Ninjye duhuye bwa mbere. Sinjye muhungu muhuye hano bwa mbere. Ndakeka ari wowe. Kagusaba akantu wanyemera nimugoroba tukaza kuganira se nimba nta kibazo. Hari akantu numva nshaka kukubwira kari kunkura muri kano kanya kuko vibe zawe n'ukuntu nkubonye. Sha umeze neza pe. Umeze neza. Nusanze ndi Karume nyine najunjamye, nanjye ninjiye hariya kwa master. Nuko asanze yafunze, ndavuga ati reka be mutegereje hano, kise n'Imana mbona nawe uraje. Twaza kuganira nimba nta kibazo. Nta kibazo. Akomeze neza. Ubu noneho se muri kuvuga kuri inde noneho ni baby ni jama yaje noneho muri kuvuga kuri inde. Man twe tuba turi muri gahunda zunguka uri kumva uzi umupango tuba turi. Ko muzatuma animateri bamwirukana nimba muba mugambanira nimba muba muri mu biki buri gihe muba muri hano mudukwe mwajya mujya ahagaragara. Ubona hari ikintu kibe turi kuvugaho. Sinjya mbizera mwebwe. Man twe tuba turimo neza ngamba. Abundi biti byanyu hagati yanyu. Kimba mbona utunwa muri kwikora. Udukize nkeshasi nyuma mbona ngewe ndi hagati yayo nazi ibyayo buri kanya hari umunsi rero twicara no musista naduceho nimba muri mupanga mwagiye mubipanga mukabireba mu aya cyenda mwana none se birakubabaje se oya buri kanya ese ngera nzi kari buwace aya cyenda ubwo ntacyo tuze guhindura location nyine tubone guciringa ibindi aya mu gihe se mwakweruye se ngiye kurumba ndi kubabara ako mwari muri kujya inama yo kuntu uri kujya gutereta nimugoroba ko mbona inje nkabona isurakara. Agenda mani buri kanya mani twivangira reka nigendere ndabona umuhari usigaye ufite ntawizera kira ngaho mugumane diru zanyu n'ubundi ikintu mushoboye nukuza mu dukwe gusa yewe umva se ntari biko tubonane maneka nye ndagushaka tu mva nkubwire mani staff zacu nukazizana ibintu by'amabi uriya musista hano ari ku rwego rw'uriya musista twavugaga ikanya wikompuritse ibintu nta musista wagira ngo niwe unamuhamagara yewe ndi kumwe n'abandi bajama nta yindi baby igitwinjirira ariko buri kanya uko turi kumwe ndetse ngewe wabonaga mushaka akenda mani kandi mani muri ugiye kubisi n'iki ngenge muri kino kigo ngenzi nzanagutoroka ntacyo uzisangira ni matirisi undi yari umumomyi wabaye nibazaga kabade bamarayika bagiye mu ijoro bo basigaye gukora iki ku isi reka nawe wikabye shameze neza uve ngo byadenze man sinzi tu ntabwo ari byadanje nyine birenze agukabye nawe undi baravuga ngo ubiraranye birapfa bigenda gute ibiki yagiye kubivuga man numvishe ikinyabupfura ufite n'ukuntu uri witwara imbere yanjye ntanariza nsanga bihuje n'utuntu ngenda nkunda sinzi niba nihuse cyangwa ndahubutse gusa nagukunze ngewe waretse se basi reka tuze kuganira muri etude nimugoroba nyuma yawe nibwo uri bunsubize se se mbyizere mwana ubu ni igisubizo cyiza cyangwa negura aho nza kuba ndyamye igisubizo ni byiza nari sister bite meze neza cyane ya musista se mufitanye gahunda hapi nuko yacaga atambuka tu gusa nyangirana gahunda n'abaruru kubizi bandi Kimana nakubwiye ko bro bite se none se fresh nari meze neza se shameze neza none ariko noneho ndabona noneho menye ufite akamwenyo we na animateri menya hari uburyo mwabisoje kijya neza kabisa tu ntabwo noneho urukiri nka mbere kabisa yagwa rushye se esha noneho kabisa byagenze neza ndabona n'umupira wuvanyemo umupira nawuvanyemo ariko rero we na animateri mupfa ibintu byinshi imana menya na biriya bintu by'imipira mujya mubipfa rimwe na rimwe animateri usubizwa yanga ibintu by'imipira kimoni yawufashe se iyi yawunyatse nyine to yawunyatse ndawumuha nawe kubwiye man animateri ni Babylon bro ibyo navugaga azatwigiraho mwiza se atugira inama ngo animateri ni igicucu animateri ni idage ubona uburyo turaburiza ariko kuba pepa man animateri reka nkubwire sinzanamukumbura nimva muri iki kigo ngewe sinjye nzabona nsohotse iki kigo ntabwo nzamukumbura animateri ntabwo nzamukumbura kubera iki sitazamukumbura ngaho ibaze jampa yawe yafashe wowe urumva wamukumbura se man nyine njye to animateri kuyifata nuko nyine ako narebe bro ubwo mwabisoje iminsi narananiranye ubwo mwabisoje narebe mukuntu nubwo nari maze iminsi ndwaye ariko nyine ako menye utari wamwatse uruhushya. Sha wapi narusha naye namwatse nyine niyo mpamvu mu kanya nari mutegereje sibyo kugira ngo nyine nanamusaba imbabazi ariko bw'uburibwe yarimuhaye ntaribi. Oya ariko ntacyo ubwo mwabisoje ariko man ugomba kuzana class man. Ugomba kuza class noneho ibintu bikagenda neza kuko tumaze ibintu byinshi twiga kabisa. Ese ku kintu kigendanye n'amateste tuzagufasha ntaribi kabisa tuzagufasha. Animateri nanone man. Ni ukuvuga ngo kare nababwiye ko muri aba generali mu bantu bafite ubwanwa aha ngaha noneho mwazanye n'undi mu generali. Njye nababwiye ngo mwaje kwiga reka kuba mufite ubwanwa ntabwo bisobanuye ko umva kuba mufite ubwanwa ntabwo bisobanuye umva ntabwo bisobanuye ko mutagomba kwiga. None se kore wambwiye ko nimugoroba dufitanye gahunda iracyakomeje ndetse n'ibyo wendaga kumbwira ntagize amatsiko. Gahunda yo byapfuye byarangiye bipfuye. Kubera iki? Nimugoroba afite ahantu nza kujya tu. Ahantu hagutunguye se? Ntabwo hantunguye ariko bisa nkabyo. Bisa nkabyo? Ese wari kunyinisha? Oya si urumva nagukinisha ba. Sha mubona akinisha wowe n'urimo tu. Wenda kumbwira iki? Sasa umukobwa mwiza namukinisha gute? Gabanya ingoma. Ese n'icyo wendaga kumbwira? Man, ibintu tumaze iminsi urabizi nawe, sibyo? Napanze kubikubwira ari mugoroba ariko ndavuga ati iki nicyo gihe mboneyeho cyo kukubwira. Mbwira rero ndakumva. Tumaranye amezi 2. Ahantu hose turi kumwe mbese benshi bamaze kumenya ko dukundana. Kandi turi inshuti se ntabwo bizi? Turi inshuti. None si ikibazo ni iki? Ibintu nabihaza. Sibyo njye nabihaze pe. Ntabwo nkeneye kurara amajoro mare nshikagurika bura bitotsi amasomo ananira. Njye ndagukunda. Ngwiki? Njye ndagukunda pe. Mbese ubaka abandi bari mu ishuri ariko se kuki ushaka kutwiyenza uno narababwiye ngo kuba mufite ubwanwa ntibisobanuye ko mwakuze kuko na mwarakuze ko twarabumeze se nikosa. Asa ni mate nima turimo turaganira n'inshuti yacu duciringa nk'umuntu tutariherukanye ni ngombwa ngo uze turaburiza amani imbere y'abantu. Kandi njye mba mbona nta kigenda cyawe nubwo uri umuyobozi wacu nzakuraburiza noneho uri kumwe na rwarwana ndaburiza ute se? Mani mwihorane materi mani n'ubundi niko ameze ahora turaburiza. Nose ndebera nk'ibi bintu aha ngaha twigisha gucuranga rege. Ntunkoreho mani. Aha twigisha gucuranga rege. Tuza ni materi. Ubu wiyogoshesheje nk'aka kagabo wabiki cyangwa aka ngaka. Njye ntungore w'uyu musatsi n'uwanjye nawuteretse utandeba. Ntabwo uyu munsi uri bwinjire mu ishuri nicyo kintu kiri ku mutwe. Uzi ko kare nakurebaga winjira mu kigo nkagira ngo ni ingofero wambara nkomeza ntegereze iriya ngofero arayikuramo aryara arikuramo ryara kumbi ni umusatsi. Nase amafaranga nishyuye naje kwishyura guhagarara hano. None sanga wishyuye gutereka umusatsi ko wishyuye kugira ngo wige. None se nyine nishyuye kugira ngo nige. None se urashaka iki? Muraburiza wenda ubutaha nyine agira ukuntu abigenza. Kandi cyane ni ukuri. Akuri gukina. Ntabwo ndi gukina ni se. Mana ntabwo turi gukina filime. Ahubwo mbwira ikintu wanshakiraga. Nose ndakubwira iki kindi se? Kumbe ndi saro undi mukobwa unzira uzi mvugana nawe. None se urabizi ko dusanzwe turi inshuti. Ahubwo se izo ngoma zigufashe zite? Kubizi ko ndi nakemwa mu mico no mu myitwarire kunzi no mu rugo kuhazi n'ababyeyi kubazi natinyuka gukinisha icyo kintu koko. Okay. None urifuza iki? Ndifuza nyine ko nawe wampa igisubizo cy'ukuntu byumva. Asubona mwaye mwana. Wayaburetse n'ibyo njyewe ndashaka ko uyu mujyama kabisa ntabwo ushaka kongera kubona umeze gutya. Uri mu mwaka wa nyuma w'amashuri ufite umusatsi uhagaze uko nguko base niba unakunda umusatsi nta nubwo wanawusokoza ngo ugirire isuku. Nanone animateri ibintu ari kuvuga nibyo usokoze ibintu by'ubwanwa se ari kuzana usokoze ugire neza urumva ariko uhagarika nk'abantu bari mu isoko birumvikana ariko ubwanwa bwacu nawe urabona ko ari ubu VIP abashaka kubangamira abantu wenda umusatsi azagira ukuntu abigenza wenda. Kandi reka nkubwire ukize nakubwiye ngo uzogoshe ubwanwa uzatsinda wanga kubwogosha n'ejo bundi waratsinzwe. Namate nyine ni utuntu twinshi biba byagenze gutya ariko ngerekana nawe urabizi ko nari nsanzwe ntsinda kabisa. Reka nimate ngereka nkubwire mwebwe nimujye mu ishuri ariko wowe ejo kuki ushaka kunshaka ikosa buri kintu cyose uko mbonye kose ntabwo mbura ikosa. Mbese uyu musatsi si ikosa nakubwiye ngo byibuze gerageza nawe usokoze ugirire n'isuku ako se urahagarika nk'abafundi bari kubikwa ibyo bintu urumva ari ibyo koko kandi uje ku ishuri. Ngenda Tugende muri classe turaza kuvugana ariko we kuri uwo musatsi. Ku buryo nkubwiye ikintu nkumva ntabwo ari kucyumva. Ase ni gute twakwifata tugakundana? Ubizi neza ko dusanzwe turi inshuti. Zisanzwe. Si ibyo dukora turi inshuti. Bakandi. Aya nawe ngaho burengereye mwana. Ngo ushaka kumvikanisha? Ntacyo nshatse kumvikanisha kimwe nuko nta n'umuntu uri hano ngo yumve ibyo turi kuvuga. None ariko dukeneye kuzamura urwego pe. Turacyari abanyeshuri ushaka ko dukundana ngo ushyire mu rugo. Oya CD6 habura umwaka umwe nange urangize. Nagera hanze nkanategura ukazaza. Ryari se harabura igihe kingana gute ngo exam? Uracyari umunyeshuri nanjye ndi umunyeshuri. Nitunarangiza bizasaba ko umuntu abanza kugira hanze ukabanza ukishakisha. Ndabyumva pe. Basi se pfukame nkwinginge kugira wumve ikintu ndi kukubwira. Okay. Umva nyine nkubwira n'ubundi. Ubundi se wigiraga make rega nanjye ndabizi. N'ubundi nanjye nagukundaga. Se wumva. Guys, bit. What are you doing here? Just chill. You are chilling, brothers. Yes, man. What are you talking about? We're talking about our problems. Do you have problems? Yes. Ibibazo nyine twari turi kuganiraho. Tugize n'Imana turakubaye byibuze ngo tubigutekereze byose. Byagenze ute se? Kandi I remember. Simwe ejo bundi bafashe murangara mutari kwiga. I think you are the ones. Ntago tumeze neza muri twarangaye mu kiti. Si imitsindire yanyu ko nayo ari ikibazo. Guys, ngaho imitsindire, ngaho murarangaye, mbese ubona mufitemo akantu gasa n'ihungabana. Am I wrong? Nyine reka mbikubwire n'ubundi sinzi ikintu nakora ngo tubigurishe. Cyane ko buriya ubwiye umuntu agahinda kawe ari igihe biba byagenze se kandi. Hari umwana twigana nyine wigutaha yaratubwiye ngo mu rugo muri famille ntago bimeze neza. Really? Yes, teacher. Cyagenze ute? Nyine mu by'ukuri urabibona nawe ubwo mu rugo barabiduhishe nyine. Baduhishe kugira ngo bitamera gutyo nk'uko bisanze nyine. Twihebye ku ishuri turimo gutsindwa. Muri make barabiduhishe nyine. Uwo mwana niwe wabitubwiye. Byagenze bari barabiduhishe nyine. Okay, teacher. Nyine mama na papa nyine bararwanye. Biza gukuramo yuko mama wacu nyine yahukana akava mu rugo. Bararwanye bavishanya n'ibisebe ku buryo bukomeye cyane. Papa wacu turamuhamagara ngo byibura tubwire amakuru ya famille akanga kudufata. Mama ngo numba telefone papa yarayimenye situbizi. Gusa nyine icyo ntabwo bimeze neza, njye ndimo no kumva no kubivuga.